Diamond Platnumz yiswe ngo se ngo aca maneno yakoreye Rayon Sport. Katubane na Diamond Platnumz. Uyu munsi tuzakomeza kubagezaho indirimbo zigiye zisobanuye. Diamond burya azi n'Ikinyarwanda, tumureke mwiriyumvira. Ok, Rayon Sport ubu size ifite amanota 46, iri ku mwanya wa mbere nk'ibisanzwe. Iyi ndirimbo niba uyishaka yose nta kibazo ndayiguha. Uwo rwose wumva ni Diamond Platnumz. Paul Nganya nk'ibisanzwe we yaravunitse, ariko natangiye kubona amafoto y'uko ari koroherwa, bimeze neza sana. Ok, Diamond yayitayemo akaririmbo akise "Aca Maneno", reka amagambo. "Aca Maneno" ya Darassa afatanyije na Ben nzayibagezaho. Reka amagambo. Aca maneno, reka amagambo. Se hari ikintu ntaba nabakorera mbatamo ye? Reka amagambo. Ben Darassa nawe yaravuze ngo aca maneno weka muzike. Reka amagambo. Reka amagambo, ikipe ni Rayon Sport. Reka amagambo, ikipe ni Rayon Sport. Reka amagambo. Nta mwana usya aravoma. Hey, Diamond Platnumz. Ababakoresha abantu bose bafana Murera. Murera ni izina Rayon Sport bayita iri mu gihe cyiza. Niyo kipe ifite ibikombe, ikipe ifite ibikombe ya mbere mu Rwanda bayita APR FC, hagakurikiraho Rayon Sport, ikipe y'igisirikare. Igikundiro, Murera na Gasenyi. Ariko iri mu gihe cyiza bayita Gikundiro na Murera, yaba ibyo twita gusubira inyuma ho gakeya bakayita Gasenyi. Reka amagambo. Ikipe ni Rayon Sport, team is Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe umupadiri yayibatije. Ibindi sinzi, reka amagambo. Reka amagambo, nta mwana usya aravoma. Reka amagambo. Ikipe ni Rayon Sport. Ibindi sinzi. Reka amagambo. Ok, dukomeze dukunde Rayon Sport, n'abakunda APR bakomeze bayikunde. Ariko nabonye mutangiye kuzana ingeso y'umuntu apositinze akantu ka Rayon Sport, abafana ba APR bo yenda nta kintu babitwara, ariko iyo umuntu yapositinze agafoto cyangwa se yamamaza ikipe ya APR FC, abareba baramutuka cyane. Cyakora abafana ba APR burya bicisha bugufi, ariko abareba nyine bagira amahane, kandi gufana nta bintu by'amahane bibamo. Mujye mugerageza mushyiremo amahoro ariko. Reka amagambo. Nta mwana usya aravoma. Kandi mu Giswahili baca umugani ngo yasema kitanda kitandika shoti wakirarira, bivuze ngo baravuga ngo uwo umuntu ashashe igitanda aba agiye kukiryamaho. Bivuze ngo Diamond afana Rayon Sport. Kanda subscribe, like, share ndetse na comment. Ciao ciao. Ok, nongeye kubaha ikaze.